namaze imyaka ine mu rusengero abakristo basenga bagatagiye ngasigara amateraniro yarangira bagatana yandi yo kumvuga bakavuga ngo ntabwo nuzuye bakanyita umusazi nakeneye muri uyu mugi ndi inzobe buri inzobe yakennye ni ng'umuzungu wakennye aba ashaka mukorogo sinicyo bayishakaho rero ashakora avuganye ihanjagare ariko ameze akavugana n'ubusore akabivugana n'amaraso ariko ubundi bisobanuke hari igihe turya byinshi tukarenza tukarengera eda satana ko yadutegera ku ijambo ariko nzi ko abantu bazi gutura icyo ari cyo bazi gukora umurimo mwiza icyo ari cyo ariko ibyo ntago bizahinduka intandaro yo kugira gute yo gutukisha ubutumwa bwiza ariko wamfasha mwene data twaza mujyana muri Marriott je hari umuntu yigeze kunyushya restaurant arambwira ati ujyuza ufate ibiryo nzajya nishyura yabikoze hafi amezi atandatu yani umuntu w'umukene w'umuyenteriseke rwose please niba hari abakunda uri breakfast akene kujya muri Marriott mu mutwareyo mu mwishingire erega ibiryo Marriott se niki ni reka mfashe abantu imana yagurukije simvuze ko uyu musore imana itamuhagurukije imana muze ngo ni umusore aracyari muto nubwo nzi ko yubatse mureke twuba ku bwami bw'imana ariko tubanje gupfa ku isi biravuze ngo abahanuzi bazarenganywa bazanicwa uhereye ku kuremwa ku isi kugeza iki gihe ngo ariko bazabazwa amaraso ye breakfast mbanje kugusuhuza we mukunzi wa Holy Breakfast TV Imana ishimwe ko yandinze ndetse nawe kaba yakurinze twembi tukaba turi bazima duhumeka Imana ihimbazwe birashoboka kandi ko ahuri ufite ibibazo cyangwa se ukaba ufite ibitakoroheye cyangwa utameze neza ariko wiringira Imana nishobora byose ishobora kukugira neza ikagukiza cyangwa ikibazo ufite ikagikemura ndagusaba gukora subscribe niba ugiye gukurikirana kino kiganiro hanyuma kandi usangiza abandi ibiganiro tuba dukora kugira ngo nabo bibagereho bidutera courage zo gukomeza gukora kugira ngo bibagereho murabibona ko turi kumwe n'umushumba wacu tubahaye ikazi murakoze Imana ibahe umugisha ni umugisha kuba turi kumwe uyu munsi tunejejwe cyane no kuba tubabonye hanyuma ndagira ngo mbasabe mutwemerere mwibwira abantu babonye bwa mbere kugira ngo nabo babakire kuri Holy Breakfast TV tunejeje Imana no kugira ngo twitabire ubutumire kandi turayishimiye nanone ko yadushoboje kubatarambona rero amazina yanjye ni nyirishema Gabriel ndi umugabo ndubatse murabona ko ndiho ndarenga urugero rwa jene urenze kuri ibyo nkuko bababwiye ndu umukozi Imana isumba byose ikindi kirenze kuri ibyo ndu umwana w'Imana kubera ko uri umukozi hagire ujyana contract na boss hanyuma bikaba ngombwa yuko akubwira ati ndi ya business cyangwa se ntabwo gikwiriye ariko nta isano ry'umwana n'umubyeyi ntago rigira gute ntago riva murakoze rero kene numva ko ndi umunyarwanda birenze kuri byo turakomezanya murakoze cyane urabashumba beza abantu barabakurikira cyane kandi natwe tunejejwe cyane no kuba tugiye kubana experience ubufasha mutanga mu bijyanye no gukuza umurimo w'Imana no kudevelopa ijambo ry'Imana ni byiza kugira ngo ubwami bw'Imana burusheho kwaguka unakwire mu mitima y'abantu ndagira ngo munyemerere mubanze mudusengere kugira ngo Imana ibane natwe muri iki kiganiro murakoze kaduce bugufi abadukurikiye n'abazadukurikira mana nyiringabo so mwami wacu Yesu Kristo Imana yadushoboza uko bukeye uko bwije utadushoboje ntacyo twashobora ndakwinginze rero nanone untugane imbabazi byongere bidusakareho mwuka w'ubwenge no gushirwa no kumenya
kiganza cyawe cyiza kitubeho bazawe zitubeho ubwami bwa buganze hano hano ubwami bwo mwijima butsindwe mu izina rya Yesu maraso yabare dutukavaringa urakoze niza rya Yesu Kristo sande nise kubikoze amen amen murakoze cyane nagira ngo tuganire na nifuje kuganira namwe nk'abashumba kugira ngo tuganire ku murimo w'Imana ku myitwarire y'abakozi b'Imana ndetse n'ukuntu umushumba wa nyawe akwiye kwitwara yego tugeze mu gihe twakira abakozi b'Imana batandukanye ndetse rimwe na rimwe wabareba wakumva uko bavuga imvugo zabo bamwe baravuga ati na abakomediye kandi bakavuga ati bari yasaba abakozi b'Imana kuburyo harimo nabadatinya kuvuga ko bitukisha izina ry'Imana nifuje rero kuganira namwe ubundi mu byukuri umuntu witwa umukozi w'Imana akwiye kwitwara gute akwiye kurangwa n'izihengeso murakoze umbajije ikibazo cyiza kandi kingenzi ofete jewe Yesu amagakiza anyihishurira ntabwo objective yanjye kwari ukuba pasteur cyangwa se no kwishimira kugendera mu zindi mpano buriya mu buzima busanzwe nubwo umuntu atabicyamamare ngo amenyekane agire byinshi bifatika by'isi ndavuga bigaragara abakwiriye kwanza akagira icyo nakwita ireme ry'uburezi urufatiro rw'umwana ahabwa n'ababyeyi izo ndangagaciro hanyuma ibyo iyo wabigize bizagusutenira cyangwa se bigufashe kugira ngo bashe gukora umurimo w'Imana ofete hari abantu bakira Yesu bafite n'izindi ngeso mbi ariko Yesu akagenda batransform kuko nubundi yaje kugira ngo abarushye baremerewe abaruhure abone nka ba Paul boro buriya nubwo yari umuntu wubahiriza idini rya gifarisayo n'umunyamategeko ndavuga Paul wawoze ari Sauli witaruso mu mudugudu w'ikirikiya w'ikimenywa bose yaha uyu Paulo w'ikimenywa bose yandikira aba Filipi avuga CV kuko ingira ngo bashase kumuminimiza ariko ni mijambo yavuze yaravuze ngo ni umufarisayo kandi umuryango kwa Benyamini ndibuka burana bamufashe bashatse kumurekura ndavuga imanza yahoragamo zishingiye kurwanya ubutumwa bwiza aburana haraho yanze ko bamurekura rwihishwa yaravuze ati amategeko ntabwo yeme kwa amategeko yarayazi yari lawyer doctor aravuga ati amategeko yiwacu ntabwo yemera yego kundekura ntaburanye none Agiripa amenye ko Paulo ari umuroma yego kandi uburoma ari ni origine ni nkomoko urabona umuntu ashaguza mu Rwanda bakamuha nationalité y'ubunyarwanda barahari ariko mu byukuri atari umunyarwanda kuko tureba no kuri skins umubiri we Paul rero yari umuroma noneho ashano kugira ngo amurekure rwihishwa aramubwira ati se kumbe uri umuroma kuko uburoma yari yarabuguze uriya mutware ijambo yavuze n'iyo nshaka kuvuga yaravuze ngo kubishya amategeko nari inyangamugayo noneho rero umukozi w'Imana agomba kuba ari inyangamugayo ku gato na kanini ego ari integrity mu ndimi za rivanse ari inyangamugayo mu bishavuga no mu bishakoreka nkore akantu gato niba unyamvete inzu kambwira uti mushumba ndashaka ko tubonana ukama ikiganiro mu gihe ntabishoboye ndabikubwira cyangwa se mu gihe unegeje ku isaha twahanya appointment wampaye nkabona nkerereweho kubera inzitizi runaka ndabimenyesha kandi niyo wampa message urugero nk'amafaranga ngomba kuyashyitsa iyo utari inyangamugayo rero utwo tuntu duto things utuntu dutoya ntabwo iyo utatwujuje ntabwo uburi umukozi w'Imana
ubuzakorera imana ariko utaragira matrite nyuma Paul yavuze ngo uje ubinyanga mugayo yego aramubwira ngo Timote ntakagire inyu busore bwawe umwe yeriho aramubriefing amuyobora uburyo azakora umurimo cyambere ntakagire inyura ubusore bwawe icya kabiri uje ube role model icyitegerezo mu byo uvuga no mu byo ukora noneho rero impamvu maze icyo kibazo hare benshi biramanta urabona izinda gaciro zirigwa njya nkunda kuvuga ngo imana ihamagara abaswa ariko ntagikoresha abaswa aho rero isibera confused nuko batatu bonamo indangaciro z'ubukozi bw'imana none ukaje kubona hari abantu b'inyangamugayo munyumve kubinyangamugayo siko bigaragaza kukijijwe yego harabo bibiri ivuga Paul yandikiye abagandiko rw'abikorinto gice cya mbere avuga ngo muzirikane guhamagarwa kwanyu kwa mbere yuko abo ubwenge bahamagara atari benshi no mu mfura atari benshi iyo bavuze mu mfura hari abantu bito muri parerwa yari abantu b'ubwami abantu batojwe n'umvu Dawidi imana imutegura kuba umwami yamucije kwa Sauli bivuze ngo umuntu w'imana cyuzaho umukozi imana hari procedure agomba gucamo hari courses niyo mpamvu bibiri ivuga ngo turabasirikare nta wa umusirikare ngo abakinejejwe mwandikiye ubusirikare yego yabanje kwishyira mu by'ubugingo ntago bivamo rero nshatse kuvuga iki umukozi w'imana agomba kuba inyangamugayo agomba kuba icyitegerezo mu byo avuga no mu byo akora no mu kwagenda yego no mu kwitwara muko yitwara harimo n'imyambarire turabagobo guhamya hari byose yaduhinduyeho rero muri iki gihe twitonde cyane kandi ufite uburenganzira bwo kwitegereza ukareba ugashishoza ntabwo uri impumyi amen umuntu umwe yavuze ikintu yari n'abantu bakunda kugira ikingane n'abantu nyine bimereye gutyo abaganira n'abagobo babiri nabwo atari ko muri iyi minsi nabuze akazi urebe uburyo ibintu ari ibintu bikomeye cyane by'ubukozi bw'Imana none naramubwiye atese wabuze akazi ukabura nakupasere mu yandi magambo ubu pasere buri chip nta gaciro umuntu wese yabikora kuko bakwirukanye ku kazi urumva yuko uri ufate biruka bwiriza kandi abantu isi urabona ko ibiryo bigenda biba bice crise economic genda yuzura ku isi yose noneho abantu bakibaza ko nibaza kwambara umwambaro w'ubukozi bw'Imana aribwo bazabona ibatunga amakosa kwa menshi rero bikatuna gutandukana nya ukuri n'ikinyoma iki yakimubaza kindi nuko abantu benshi batendinga ikinyoma bakunda ikinyoma kuruta ukuri kuko isi ntabwo izi ukuri ni nagushaka imana iturengere kandi tugire neza wambaza gute ni irihe tandukaniro ry'abakozi b'imana n'abatari abakozi b'imana donc icyari gitumye nkubaza kuriya tugeze mu gihe bigoye kumenya umukozi w'imana abantu banduje izina umukozi w'imana ubuzima bw'isi buriho buragenda busa nk'aho buhuzwa n'ubuzima bwo mu mwuka urabona turi mu isi iri think tank ya technology uraba ufite telefone ukaba wayikoreraho akazi wahemberaho abakozi wahemberwaho ibintu byinshi wabikora kuri telefone wakenera kurya ugashyira mu microwave ndavuga bayifite bya byuma bishyushye ni uraregera ni igice cy'umunota urya ibiryo bishyushye ariko ibintu bifite risque none bakibaza ngo nibaza no mu nzu y'imana cyangwa muri Kristo ni think tank ntabwo ariko bimeze mu nzu y'imana cyangwa mu by'umwuka hari amahame abo bantu rero mfite icyo mbagaya bakwiriye gufata umwanya bagatekereza bagasenga kuko hari igihe twizuriza ibikomere
uno munsi nkuko bivuze reka ngukoreye mu ngata niko babyita uno munsi dufite abakobwa n'abahungu buza gahinda n'intimba kubera fiancée zo kuri online turabafite hano barimo baragenda bavuga ubuhamya yantekeye umutwe andi udufaranga twanje undati narirongoye undati nagize guri kandi abo bantu bagiye muri fomu y'abantu babakozi b'Imana hari namandi rero batuburiwe je maze kwakira abantu bagera kuri babiri ariko umuntu abone ashoye kubona bafite umupfumu hano mu gihugu umwe yamuha amadore 500 undi amuha 150 umwari muri Kenya undi ngira ngo ari muri America umupfumo ntabwo aziko muri Yesa handitse 2448 no 44 2424 hagira hati je wite ku mucunguzi wawe wakuremye nagushiraho ngo subize inyuma ubwenge bw'abanyabwenge indago z'abanyabinyoma nkazindura ubusa abarozi nkabateza ibisazi ni ukuvuga ngo imana yanga ubupfumu ubupfumu egal witchcraft ubupfumu n'uburozi niho hazamo ibinyoma nkibaza kuki abantu bakunda ibinyoma reka nkubwire ibintu bitatu reka mvuge birukwere impamvu z'igihe byinjiza amafaranga menshi cyane kuri iyi si cyambere ni drunks ibiyo bya byenge ingando no musi zikore inzoga zica zinjiza ama miliyari na ama miliyari uhereye hano ariko nta ushaka kuzifunga wenda barashyiraho polisi bashyiraho n'ibindi bikorwa zagereza kugira ngo babashe gusa nkaho bashyira ku murongo ababikoresha turi kumwe yego ikindi kintu cya kabiri ni ikintu kijyanye n'umupfumu yego n'uburozi kuko abantu babaye corrupt none ntibakunda ijambo ry'ukuri bakunda kubeshwa kuko satani abatwara ni benshi kuko ni se ibinyoma rero ndo ndavuga iki igitangaje rero nuko abo bakozi batuka izina ry'Imana bafite umwuka w'ubupfumu bafite za Range Rover bafite za private jet haruwonze yafataga indege akajya muri Zimbabwe ariko kibaza kucukura abantu batagukunda niko rero isi yubatse ariko nababwira ngo mbabaza wakiyesu umwami n'umukiza wumvise urura feeling ubwami bw'Imana cyangwa ni mask ni ishusho wambaye kuko uravuga ngo bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zo kujya gute zo kwera rero nyirabayazana nabo bipfira ni uko utagereza mu mitima yabo kuko uravuga ngo bazaba bayobya bayobywa bazaba bayobywa kandi bayobywa nimwe mu myuka mibi y'igihe kimeruka nicyo turimo rero bazaba bayobywa banayobya mu minsi ishize twumvise Apostle Mutabazi avuga kubijyanye n'amaturo ndetse birahitinga cyane bifata igihe kinini bamwe bati antikristo abandi bati biriya bintu avuga by'ubwishongore byo kuvuga ko yafasha amaturo y'umuntu yamuhaye 100,000 akajya kuyarira Marriott hari n'abadatinya kuvuga ibyo bakora ibyo bakoresha so ndashaka kugira ngo umpe idea yawe iyo urebye iriya kandi imyitwarire ikwiye kuranga umukozi w'Imana kwishongora ko yagiye Marriott kuko hari umuntu wamuhaye iryo turo urakoze ofete iyo numvise umuntu avuga ikintu reka nkwereke ni ikinyarwanda gisanzwe nubona imbwa please simvuze ko mugerangije n'itungo kuko sinyankunda kuvuga amazina cyangwa inyungu zakakaye hari ikintu kigeze kumbaho kimeze n'icyo wenda ashobora kuba yarahuye nacyo uramubona twe turi umunyu w'isi turi ibisubizo yego ubushakashatsi bwakozwe bigaragara ko abakozi imana benshi ni imfubyi atari muri ibyo by'umwuka wera kuko bazaduha umwuka wera ndavuga mu buryo bwacu bwa twenyine kuko abantu badusangiza ibibazo
kuruta uko twe tubasangiza ibibazo. Kuko uvuze ibibazo kandi uwerekana ko ufite ibisubizo, ubuciyo amazi ubutumwa bwiza. Noneho rero biragora kugira ngo ufashe umuntu wenda abone n'izo miliyoni avuga akore ibintu bya bisaxinge noneho akunyiraho na Range Rover cyangwa se waramufashije biragura kugira ngo byakire kireka warapfuye ku byise rero ndashaka kwabwira ngo n'abandi bameze nkawe inzira z'Imana ni nyinshi ubibira hamwe ugasarwa n'ahandi ashaka kuvuga in general muri rusange yego ariko ntibivuze yuko ari bose rero ashaka kuravuganya ihanjagare ariko ameze akavugana n'ubusore akavugana n'amaraso ariko ubundi bisobanuke hari igihe turya byinshi tukarenza tukarengera eda satana ko yadutegera ku ijambo ariko nzi ko abantu bazi gutura icyo ari cyo bazi gukora umurimo mwiza icyo ari cyo ariko ibyo ntago bizahinduka intandaro yo kugira gute yo gutukisha ubutumwa bwiza murakoze ntabwo ndava kuri apostle Mutabazi twumvise amalangaje akoresha ubwo aheruka hano na televiziyo imwe ndetse ni naho icyo kiganiro cyabereye yarahanga yaravuga ati abo bantu bandwanya birirwa bamvuga n'imbeba nari ndi gutekereza ko nshobora kuba mfite imwe muri records ziwe ariko agera nubwo atukana agatuka abashumba agatuka abakozi b'Imana bagenzi be eske iriya ni imyitwarire ikwiye kuranga umukozi w'Imana urakoze umukozi w'Imana zimwe mu ndagaco zimuranga ntavuze agomba kuba ari umugwaneza afite n'ubwenge bwo kwigisha hanyuma twebwe hari igihe twumva agace ariko reka nsome rino jambo Luka 10:47 nagira ngo umfashe kugira ngo tumenye ukuntu dukwiye gutwara uyu murimo w'Imana urakoze Mario tisu bwa mbere mpajya si n'ubwa kabiri nanakire Yesu ariko kazi nkora wenda kuri we ashobora kuma wa kujya muri Mario tari ibintu biri hayi kuri we nta mafaranga mfite nakamujyanye ndumva afite nyota kujya Mario Sivyo yego okay harayo mfite ariko naguke muri bindi so kujya muri Marriott ariko wamfasha mwene data twaza mujyana muri Marriott je hari umuntu yigeze kunyishyura restaurant arambwira ati ujyuza ufate ibiryo nzajya nishyura yabikoze hafi amezi atandatu yani umuntu w'umukene umwenteriseke rwose please niba hari abakunda uri breakfast akeneye kujya muri Marriott mu mutwareyo mu mwishingire erega ibiryo Marriott se niki ni ibiryo ni ibyo kunywa urabirya ukabihaga so rero numva ari icyo kibazo none se buriya tugiye kwanzura ko ari icyo kibazo afite nari ntarasoza point yange rero reka mvuga aka kantu nange reka somera ijambo Luka 10:49 nicyo cyatumye Imana ivugisha ubwenge bwayo iti nzagutumaho cyangwa se nzabatuma abahanuzi n'intumwa bamwe muri bo bazabica abandi bazabarenganya kugira ngo amaraso y'abahanuzi bose yavuye uhere ku kuremwa kw'isi abazwe ab'iki gihe reka mfashe abantu Imana yahagurukije simvuze ko uyu musore Imana itamuhagurukije Imana muze ngo ni umusore aracyari muto nubwo nzi ko yubatse mureke twuba ku bwami bw'Imana ariko tubanje gupfa ku isi biravuze ngo abahanuzi bazarenganywa bazanishwa uhereye ku kuremwa ku isi kugeza iki gihe ngo ariko bazabazwa amaraso yabo je umurongo ndimo ni ugusengera abantu nkabinjinjira nkabakunda nkabirukana b'imizimu hanyuma Imana nkorera imyaka maze izampa umugisha
kandi yarawumpaye ubwo butunzi zabuma rero reka ngufashe mwene data ushaka kujya kuri mariyote bivuye kuba wasengeye wenda bagafashe reka nkubwire Claude namaze imyaka ine mu rusengero abakristo basenga bagatagiye nka sigara amatenero yarangira bagatana yandi yo kumvuga bakavuga ngo ntabwo nuzuye bakanyita umusazi nakeneye muri uyu mugi ndi inzobe buri inzobe yakennye ni ng'umuzungu wakennye abashaka mukorogo si icyo bayishakaho ubukene iyo bugeze ku nzobe gusya butambaye ndihangana datarangije arambwira ngo ntacyo nzimarira ndimbwa banuka ibitutsi baho n'ibitabaho nirukanaga ba diamond nasengeye umugore kuri payage akabo karabaye paralize hariya ku muhindi yitwa no nangiye kuvuga izina rya ariko singwaombwa mbona imana ikoze igitangaza nabonye muri umuntu wange tuvukana yarabembye akabakora mutwaye mu bacweze karabemba umubiri ushiraho ndamubwira ngo wansuzuguraga nemvuye ku musozi Prayer Mountain Uganda imana nkorera gukirije yabaye muzima yego imana yansuriye umwana nabonye imirimo n'ibitangaza n'ubu ndi igitangaza umwana nabyaye yarapfuye aba doctor baravuga ngo ntabwo azi nibagende bashingure bamuzaniye umurambo niyo mpamvu namwise gitangaza ngira ngo waramubonye rero ntabwo abo dufasha ariko tubagomba kugira gute kutwibuka kandi reka nkubwire imana itakinguye ntabwo umwana umuntu yakingura reka kugushwa nabo basengeye nabo ari abamiliyoneri birabareba nayabo rero utazandura umwuka wajye haze ugaca inyuma ukazana ibibembe bya namane bareke bagende imana izagusubiza imana izaguha umugisha njye mbifata nk'aho yari ababaye akurikije ubuzima yari aciyemo n'abo yafashije igihe ntabwo cyari bwagere uko nuko byanzuye nanjye byambayeho niyihangane n'abameze nkawe imana izabatabara amen amen mushumba icyo ngicyo wenda kisa nk'igisobanutse ariko ndaza n'ubundi kugusaba gutanga message kuko tumaze kugwiza abakozi b'Imana hano bazanwa no kurata imitungo bagezeho uyu munsi sinakubonye uzaho ngo umbwire uti banzu umfilme ndi kuza turebe urukweto wambaye turebe imodoka waje ugendamo n'ibindi ese dukwiye kubaho dukora umurimo w'Imana tugaragaza ibyo twagezeho kuruta imirimo y'Imana yakoze mu by'ukuri urakoze ndaza gusaba Imana yanjye ubundi inzara tuvuga ntabwo ari inzara y'ibiryo si ibirayi n'umuceri na bya bindi ukunda hari n'inzara yo gusonzera icyubahiro bamenye bandebe banyiteho hari abantu twita reka nkoresha imvugo ikomeye inkirabuheri ntabwo ndi bubitindeho cyane yego agatubonye bandebe ni byiza kuvuga gukomera kw'Imana yego ariko ntabwo twemerwa kurata icyo ari cyo cyose wirata yirate Kristo haleluya amen kugira umwuka w'Imana nibyo by'agaciro kuruta kugira akaunti zose zo ku isi ziri amahero zo amapound zirimo amadolari ziri amashiringi kugira Yesu kuko ni Yesu ni byose kumufite kuko kugeza uno munsi nta supermarket bahaha amahoro ni gaze bakurura kuva mu kivu n'ahandi yego iyo barayishopping ariko nta muntu uragura agakarito k'amahoro ngo twari nka 2000 nta kibyishimo nta turobo nta tunusu amahoro atangwa na Kristo kandi nta mahoro y'abanyabyaha hari ibintu byo kwimahoroniza byo kubyita kwimahoroniza kwikamufura njya mvuga ngo hari amahoro agurwa uno munsi ushobora gufata tike ukajya kureba icyamamare Nigeria cy'umuririmbyi runaka cyangwa se ukajya Tanzania cyangwa se ukajya kureba Olympique wagiye kwishakira amahoro ariko ibyo ni amahoro y'amagurano ariko Yesu iyo yagusanze aguha amahoro mu mutima
waryama ku musambi uzagira amahoro. Daniel yagize amahoro aryamye mu ntare. Haleluya. Aryamye mu ntare umva. Intare zigira uruhu rufite ubwoya. Zihanare bari bazusonzesheje. Kugira ngo nibamutamo zimumenagurane n'amagufa. Ariko kuko yamize intare yo mu muryango wa Yuda yaremye intare zirutizo muri parike bakimunagamo zisasa imigongo aryama marashuhirwa. Hari igihe tuba turi mu ntare z'ubukene, hari igihe tuba turi mu ntare z'amagambo, ariko tugasinzira. Kankubwire nacuruje urumogi ndarunywa inzoga ntanyweye n'itari bwakorwe mu kinyejana cyanjye. Ndacuruza indaya zakutse amenyo n'iz'abana. Isi ni amahoro ifite iratubesha. Amen. Amen. Rero iyo wahuye na Yesu bizakurutira amafaranga. Umva hari abantu Yesu yahumekeye bakira ubwiza. Urabona Claude iyo ufashe isamaki fish ntukarabe. Iyo udakarabye citron hari igihe ishombo niko abantu niko babyita igutamaho ikumotaho. Ariko unyuze mu bantu wakoze isamaki bavuga bati umva amasamaki. Baraje mu rusengero bavirwa n'umuco ariko umuco ntiwabagumamo. Kuko ijambo ravuga ngo bari muri twe ariko ntibari abacu, mubareke bagende. Undi aravuga ngo nimureke bagende ikivunge nibagire korodani bizasobanuka. Iki kugaragaza ko umusirikare yavuye ku mafunzo yo aduye amwokera igitutu akuramo kombate yego yangiza akazi jugunya akinaga mu basivire akambara siviliyane. Iyo bamufashe ararahira kavuga ko rwose ntabyazi atazi no kurasa. Ubu COVID yashize abantu hanze na bene data byose noneho biro bajya hagaragara. Kuki COVID yaje nkaduye kugira ngo agaragaze abayikora n'abatayikorera, abakozi b'Imana n'abatarab'Imana. Kuki ubukene buri mu bantu noneho bagatangira gukora n'ubundi babikoraga ariko uno biri kujya open. Reka mbahumurize, Imana igiye guhagurutsa ba Dawidi, igiye guhagurutsa abantu batojwe. Ntabwo ndiho ndivuga, nanje ndumva ndimo. Haleluya, haleluya. Niba narakoreye Imana ngenda n'amaguru kuva gahanga kugira mu mutima w'umujyi wa Kigali n'amaguru nyuzwe n'indirimbo zo mu gitabo nyura mu misozi nyura mu mataba, nzareka gukorera Yesu mbasha kubona gufata akamoto, imodoka nziza yambera, nanjye ibyiza byambera. Ariko iby'Imana impa nibyibona bibereye. Ndio ndagukomeza mwene data, jya ku rufatiro rwa Kristo. Amen. Ntabwo mfite umwanya wo kuvuga impfu z'abahanuzi. Iyo mvuze abahanuzi ntabwo mvuga batitira, izira ni emosiyo. Iyo uvuga ijambo ry'Imana wamaze kuba umuhanuzi, wamaze kuba kamenyi, uri profeti. Ndashaka kuzazimbwiraho by'umwihariko impfu z'abahanuzi, tugakora ikiganiro cyitwa impfu z'abahanuzi, tuzagitegura gikurikira iki ngiki. Ariko ndashaka kugira ngo noneho untandukanyize buno buhanuzi. Tugeze kuri level sindakubonayo, umuntu ajya gusenga akajyana kamera hakaba ngo turamutunguye ngo tumusanze mu butayu ngo ari gusenga, tukabona umuntu yigaraguye hasi afite mikrofone agahita afata igitabo agahita hanura akavuga ati mfite ubuhanuzi Imana impaye ku gihugu. Donc ibintu nk'ibyo ubwo buhanuzi buraza gutandukana gute n'ubuhanuzi buvuye ku Mana? Ese umukristo araza gutandukanya gute ubwo buhanuzi? Urabona hari igihe abantu basara ariko kagwa ku ijambo. Hari umurimbyi yavuze ngo ikinyoma kirihuta. Yego. Ariko ntabwo gitanga ukuri. Nemera ko Imana ishobora kuvuga nange ndi umuprofeti, ndi umuhanuzi. Yego. Ikavuga n'ibyago n'ibintu bibi. Ariko biravuga ngo ntitugahinyura ibihanuro rwa Bagalatiya 5:29. Yego. Ahubwo tugundira ibyiza twanga ibibi. Niba rero ubuhanuzi buvuga intambara ku gihugu buje cyangwa se akakubwira ngo ndabona indwara ikwegereye, ndabona urupfu rukwegeye kuruta uko umwenda ukwegereye, ntabwo ugomba guhita wakira ibibi. Ahubwo gundira ngo igihugu cyanjye kizaba kizima, nta ntambara.
icyo ukora urasenga ariko uvuye kuri cano kajya kuyindi hari ubuhanuzi Imana yigeze ima ku gihugu nibwo buhanuzi bwagize abantu benshi yego kuko nari narose ndongera ndabiro bisubiramo nsaba bimenyetso ndaza ndabutambutse ariko bwabaye rimwe hari n'abavu aba YouTubers cyangwa se abantu bakoresha izi kamera baje kukira ngo nsubire mu byabindi byaranze ariko nuva kwica nukajya kuyindi nuko uvuga ngo ibyo ukomeza kuvuga eda ushobora kuba byifuza cyangwa se bizindi imbaraga zikuri inyuma yego harimo no kubura ubwenge nibibije tambutsa message kuko tutirenje ko ku social media message irahatambukira ariko ibaye nkaho kubyishimira bigasa nkaho bizamuye izina ryawe bigasa nkaho bitumye umenyekana ni ukuvuga ngo n'intwaro uri gukoresha kugira ngo ugire igire ikigufasha igire ikikugezaho biravuga ngo nihagira inkota cyangwa mugiga yego iyo mvuze inkota n'intambara inzara hanyuma bikavugwa ku gihugu nzateza ngo abitire izina ryanjye nibasenga bakicisha bugufi nzabakiza ndi mu ijuru rero ntabwo ari ukubyamamaza ahubwo bwira abantu basenge na usenge Imana ishimwe cyane amen rero ndumva ari wo murongo ngira gute mbibonamo wowe ubibona muri uwo murongo hanyuma ndashaka kugira ngo ukomoze kuri aka kantu ko kuba umuntu ashobora kuba ashaka fame cyangwa se kumenyekana tujya twumva abantu bakopiye ubuhanuzi bw'abandi aba nakumvisha uhanura nanjye najya handi mu rusengero ngasubiramo bya bindi tujya twumva umuntu ushobora kuza hano akavuga ngo Imana yavuze kandi wenda itavuze ese bene uwo muntu we ushobora gutinyuka kujya hariya kandi bitewe nuko ashaka ko abantu bamumenya abantu bamwakire nk'umuhanuzi bityo nabwira umuntu ngo ngwino nkusengere umpituro nkusengere n'utundi nkutwo abyakire uwo muntu we umubwira iki ubundi iyo hari copy haba ari na original gushaka hiti binyuze kugendera kubandi ni copy bibiri ivuga ku bahanuzi bibana amagambo ariko ibintu byose biri fake ntago birama ngo ubupfu bw'abamwe buzagaragara hakiri ku kare reka nkubwire ngo na Satani agira amareka w'umucyo muri iki gihugu ntabwo ndi umushyitsi mwivuga butumwa nta muntu wahaguruka muri iki gihugu muri generasiyo yanjye cyangwa n'abaje ubu ngo ndeke kumumenya umva nta musirikare utamenya undi nubwo wenda atamucira mu ijisho ngo amubone ariko amubwiye ndimero matricule akamubwira balax yakoreyemo akamubwira chief commander we yego akavuga inzego yaciyemo aramumenya hari ubwoko bw'abantu tujya kuvamo ubutumwa batazi gukoresha communication wenda nubwo telefone zaje akakubaza ngo uruwahe iwanyu nihe akaba yakurangije yamenye uriwe niko bakoresha niko bakora barabitojwe kuko abantu ni abanyabwenge noneho rero ikibazo mfite ni abadashaka kugira ngo bige uzamenya ko umuntu yeguye kamera cyangwa mikorofone aryamye ahantu ashaka kugira ngo yigarure benshi kuko Satani arabizi ko ibintu bifasha benshi abantu bose hafi ya bose bari ku social media baradukurikira ndabize ariko byose biva mu ntege nke kudasobanukirwa buriya reka nkubwire hari ijambo Paul yabwiye Timote ngo umuntu niba atujuje izi ndagaciro azagwa mu mutego wa Satani iyi poropriti twicayeho yego igushije benshi nakira Yesu abayobozi bampropoje kugira ngo mvuge ubutumwa bwiza mbanza gutinya ibi bantu babwiye ngo bajye kwiga teoloji biragaragara ko abafite mu nshingano hari ibyo babonaga nta wigeze ambwira ngo njye kwiga nagiye kwiga teoloji n'uzu umwuka wera nabonye abantu bajya kwiga teoloji
ashaka kugira ngo abone interest kuko yabonye ufite tito cyangwa se ilanga ya bishop cyangwa se ya kanoni aravuga ati nange biriya bintu ni byiza kuko iyi platform iraryoha kandi umuntu wese akurashaka gukomera kandi ko Imana iremye umuntu ko aramubwiye ngo twara ganza utegeke kuganza ni kirunda abaganza ariko basanga babitakaje akibaza ngo naza muri ibi bintu ari bukomere aa ubundi biravuga ngo dukorere uwiteka duhinda umushitsi tudagazwa abamenye byinshi bazabazwa byinshi ntabwo ari ahantu ho kugaragara Polo hari umunyama kwamaje ngo nicye kitegeze nuhe role model mwivuga butumwa usumve buruko mvuga ubutumwa mvugamo Polo Polo aravuga ngo ntavuze ubutumwa nabona ishano Imana ishimwe cyane ni ukuvuga ngo munyamakuru Claude y'Imana iguhamagaye ibanza kukuvanamo inzara y'isi kubiravuga ngo mwitandukanye ni yari mwagiraga amen niba twarafanye na Kristo tugomba gutekereza hehe hejuru ibiri mu ijuru mu yandi magambo tugomba kurarama tugomba kugira ibishiringo bituruka ku Mana Bibiliya ivuga ngo niba Kristo ariwe twiringiye umvira ijambo haleluya niba Kristo ariwe twiringiye muri ubukingo turabo kugira imbabazi kuruta abandi bose why not hariho imiryango ishinzwe gutabara imbabazi abababaye hariho Croix Rouge hariho ONI hariho PAM niba rero hari abantu yakagombye gushugurikira mbere n'abantu bizeye Yesu kuko ntago biringira base nibiringira banyina nibiringira ubwiza nibiringira amadiploma biringira Imana yo mwijuru urumva bakwiye kugirwa imbabazi kuko abandi bafite ibyo biringira abandi biringira amagare bakiringira amafarashi ariko twebweho tuziringira Imana yacu utadutima itaturenjeye ntacyo yaturengeza niko umwami yavuze baje kumucisha imanza nibazo bafite arabwira ngo uwiteka natabarengera ni umwami nyirigihugu please budget yose iri mu biganza bye arabwira ngo uwiteka natabarengera ndabarengeza ibyo mvanye ku rwengero se ku mbuga se rero Imana nizaturengera Imana nitubeshaho izera Imana nizagukoza isoni uwo mwizera wese uhere ku muzungu kumwirabura ntabwo azakorwa n'isoni umva zishobora gusa nkaho zenda kugukora ariko ntago zizagukora haleluya urakoze Imana ishimwe ndanezerewe cyane ba ko numva ntashaka kugisoza kino kiganiro ba reka dusoreze wenda hano kino kiganiro kuko twifuza ko twazakora ikindi kiganiro kindi reka tubashimire urakoze katubashimire umuhati wanyu subusa ku mwami kandi dushimire n'abakunzi ba Holy Breakfast TV baba bafasha umwanya bakadukurikira bakareba ikiganiro cyose Imana ibaho umugisha andizera ko nitugutumira n'ubutaha muzaza mukabana natwe yego hanyuma nagira ngo unyemerere udusengere kugira ngo Imana ikore ku mitima y'aba bantu bahumuke amen haleluya wizeye ijambo ry'Imana nkuko Imana yaragufashije urabona season dufite imvura nyinshi nkuko imvura imanutse igatosa ubutaka ikagera ku rwego rwo gutengura iki imisozi ibyo bita impango ni nako n'ijambo ry'Imana itazasubira y'ubusa ijambo ry'Imana ni imbaraga ndavuga n'imitima yari yumye yari kamutse hari imbaraga zigiye kuguhagurutsa Yesu aravuga ngo uwiteka icyamugasatura ijuru Imana isatura ijuru igusubize mu izina rya Yesu kandi Imana igusubiza izagwa indushyiza akabaro n'inyungu z'ubukererwe umva n'ibirarane rusenga Imana isubiza rusenga Imana yibuka abantu batwibagirwa ariko nizakwibagirwa kuko yavuze no kwikora izabikora Imana ishimwe cyane reka mvuge ijambo Bibiliya iravuga ngo hari abantu bapfobyaga kwizera yego umuzuko w'abapfuye Polo asubira inyuma arababwira ngo abapfobya kwizera twababwirije ndashaka kubabwira ko urufatiro rw'iteka rugihagaze Imana ishimwe nditse ngo uwiteka sabe haracyari ibihumbi bitarapfukamira bayari kuba amadini yasubiranamo yego agafata mashati akajyana mu mabohero
bakajya mu manza bakajya gucibwa imanza n'abatizera ntayiye mu gihoro uwo ni umwuka wa Sawuli hari ba Dawudi Imana igiye guhagurutsa Sawuli yumva ko ari ukomeye Sawuli yumva ko abigera ku gatuza ke ariko Dawidi aravuga ngo Imana nizashoboza ntashobora gutera atagisha uwiteka inama yoboza Imana izakuyobora mu rugo rwawe kuri mu fiance wawe mu business basi Imana tugiye gusenga izakuyobora ku mushumba mu itorero ariko reka nkubwire ngo amakuru ngufitiye hari abagihagaze batari yanduza mani shimwe ndagusengeye wisere ijambo ry'Imana mana ndasenze babazi zawe n'ubuntu reka byongere bihindura imitima yabari bumye bonshere bahembuke bagira ubuzima abakomerekejwe nibirura unshire ubabahore unshire ubomore inguma zose bagize oh ndasengera umuntu wari ufite umutima w'urukundo rwo gukunda ijambo ryawe mwamu mwiki umutima wifuza mwisi narigesho Imana ishimwe umushigikire umuhuse mwamu nibitangaza gukura Imana itangaza kuko barakwiyeguriye ndi mu izina rya Kristo senge abami n'abatware Imana ubahe umugisha ubahe kukumenya ubihishura ubiyereke abami b'ikigiye barakwezeye ariko nibakwerura kubwo gukunda icyubahiro reka bashira manga bahamye haba mu nkiko haba mu primate haba ahantu hose mwa bahamye kuri umwana n'izina rya Kristo senze nizeye kubikoze amen amen Imana ibahe umugisha mwese mwari mudukurikiye nakagaruka shalom